agonda kimwe kimwe ariko kishimisha ni areba icyo ukeneye akaba ari cyagonda muri umushinga wanjye witwa Girl Power Initiative. Ni umushinga wo gufasha abakobwa, abana batoya cyangwa se n'abakuru, abamama ariko bagiye bafite impano zigaragara muri sosiyete nk'iz'abagabo. ni abantu bakunze kuvuga ati ni imirimo itari y'abakobwa cyangwa itari y'abadamu. Ni byiza cyane, umukiranutsi ntapfa kuko imirimo irakomeje. Twakwegera umuyobozi tugafata ifoto. Tuzamusanga mu bwami kuko twese intego ni ukwakira agakiza hanyuma tukazataha ijuru. Yes, turi muri Rwanda Gospel Star Live. Plus yonje yagarutse rero. Nivango ni gitaramo kimboneka rimwe. Cyabaye rimwe mu mwaka turakibura then kugeza ubu ngubu. Urabona abahanzi, aba star batandukanye ba gospel ba futabore, reka tubanze tubwira abantu wenda ibigiye kubera hangaha. Ibigiye kuba uyu munsi biteganijwe no guhemba abahanzi ibihembo bari baratsindiye ubushize. Niba ngo ukuntu bimeze abahanzi ubushize ku gitaramo cyabereye ku irebero kuri Olympic Hotel, ni ntago abahanzi babahaye amasheke amwe abadesigninze ya nkambonye yagombaga gutsindira miliyoni zirindwi. Then ubu ngubu rero izo miliyoni yari atarazifata arazitahana kashi. Niba ngo ushatse ahita ajya no kwigurira akantu cyangwa agahera ahangaha agahita akanyweraho. Turakomeza tugende tubagezaho ibiganiro bitandukanye tugirana n'abastari ku muri Rwanda Gospel Star Live 2023. Umuntu ntago navuga ngo mvuze ngo ndakirijwe cyane cyangwa ndi umukristo nshobora kuba wenda nakwishushanya, ariko ndasenga kandi nkunda Imana. Njyewe ubwanjye najyaga nkunda abaramyi, nkakunda abantu baririmbira Imana, ariko kenshi kubera ko bitewe n'amateka n'aho twavukiye nkabana n'abahanzi batoye cyane cyane abangaba bagenda bavuka bavuye mu byo bita Sunday School cyane mu itorero rya DPR, kuko ryo naryo nakuriyemo iwacu ni mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Nkakunda kubana nabo, hanyuma naho nzi Kigali numva nshaka kubana n'abahanzi, umuntu uririmba nkumva ndamukunze, hakaba bo ngenda nsanga nkabaganiriza, hakaba mama n'ubufasha bukeya. Ariko kenshi hakavuka ibibazo kuko wasangaga umurimo wo kuramya no guhimbaza ari umuremereye, ariko ubufasha ubahaye ugasanga n'ibibazo bafite rimwe na rimwe batabasha kugera ku ntego yabo. Imana rero ije nko kungirira neza gatoya, nza gutekereza ndavuga ngo ni ukubera iki tudashobora gufata abantu bahanzi byibuza bakoze bavunitse tukabahuriza hamwe, hanyuma tukaganira nabo tukareba nimba mu by'ukuri wenda ntacyo twabasha gukora turi kumwe. Nuko igitekerezo cyaje negera abandi bantu tubiganiraho baramfasha, tubasha gushaka abahanzi twavuga ngo bari bafite idarapo ry'u Rwanda mu buryo bwo kuramya, abo tuvuga bari bameze nk'aho bakoze cyane kurusha abandi, babavuze abandi nabavuze, hanyuma turaganira twumvikana yuko twashyira hamwe twifuza yuko byibura n'abarumuna babo bazatera ikirenge mu cyabo. Kuko usanga nubwo wenda barinde Gahongayire abandi batonzi bagabika manzi baramye Imana, ariko akenshi usanga wenda barimo bagenda banakura. Noneho kanibaza ukavuga ngo se wenda umunsi bazaba batagihari cyangwa umunsi bazaba wenda batagishoboye bazasimburwa n'abandi, tugira igitekerezo cyo kuvuga ngo wenda tubegere tuganire noneho turebe support twanatanga, niba na ngombwa nabo
bafashe n'abarumuna babo n'abarumuna babo babigireho noneho na ngombwa turebe n'icyo twanabafasha tunabahuze n'abantu byihuza kugira ngo nabone bagirishya ari ryiza ajya yumva ko namukuru we hari aho yageze icyo dushaka kuvuga rero aha ngaha impamvu twanabahamagaye ni ukugira ngo byibuza tunashishikeze n'abashumba cyangwa n'amatorero kuko iyo urebye neza usanga abaramyi bafite inshingano zikomeye cyane ntago itorero ntago amaterano ashobora kuba tudafite abaramyi ariko abaramyi barakora cyane bakavunika cyane kandi ugasanga rimwe ari banyamwigendaho tukaba twifuza dutanga n'ubuvugizi kugira ngo yaba ari abashumba bari aha ngaha ari amatorero nabo batekereze kubaramyi kubera ko akenshi bakeneye support yabo kandi bano bantu mu byukuri kuko abaramyi baba barahamagawe n'Imana iyo ahamagawe n'Imana nta kindi kintu na kimwe ashobora kubasha gukora kwako abari umuhamagaro ntagashobora kujya gusaba akazi mu ma institution ari privé ntagashobora kujya gukora ibindi bintu kubera umuhamagaro arabikora ariko mu byukuri ugasanga akeneye support kandi ugasanga no murimo uko ugomba kumutunga tukavuga ngo byibuza dukore platform ya Rwanda Gospel Stars Live hanyuma noneho tuzamura ibendera ryabo byibuza na nabandi bantu bikorera ama institution ari privé babarebe kuko ngira ngo nabo barashoboye niba ngongo bazanakorane wenda bajye babasha no kubamamariza bakorane nibishoboka nabo babashe gutera imbere kugira ngo impano Imana yabahaye nabo ibashe kubatunga ngira ngo rare studio yabivuze byinshi twabayeho muri season ya mbere hamwe na experience itari nyinshi ari bitaragenze neza ngira ngo se yasabye imbabazi ariko tuvuga ngo turakomeje kandi Imana yabanye natwe tuvuga ngo dukeneye amaboko y'abantu bose kugira ngo byibuze ubutaha nitujya mu ntara gushaka izo mana zikizamuka byibuza abantu bazaye bumva yuko icyo turi bari kugira ngo tuzamure darapo rya baramyi bo mu Rwanda ikindi rero gihari nuko uyu munsi hari ibihembo byagomba guhabwa abahanzi twavuga ngo bitwaye neza cyangwa bakoze neza kurusha abandi mu buryo bwa motivation gira ngo rero uyu wari umunsi hari ibyo babonye ariko noneho hari abahanzi bagera muri bane twavuga ngo bitwaye neza kandi bakoze neza cyane kurusha abandi nta nubwo tunavuga ngo nabandi ntibakoze ariko abo ngabo icyo gihe nibo babashije kuboneka ni n'umuhango wo kugira ngo tu bashimire hanyuma tubaye n'ibihembo byabo babonye ntago narangiza ijambo ryanjye ntashimiye Bishop Fidele Masengo kubera ko ni n'umushumba wanjye ndashaka kumushimira by'umwihariko reka mu cyubahiro cyo musaba haguruke kubera ko ari cyo yadukoreye gikomeye cyane ndabyibuka neza twegeze kugira ibibazo ngira ngo hari ku munsi wa nyuma umunsi wa nyuma kugira ngo dukorotire season ya mbere hari ibibazo byari byavutse bikomeye njyewe ubwanjye nari ngeze ahantu nk'ahandi navuga yuko murabiza abayisraeli bagezeho ku nyanja itukura ureba imbere ukareba inyuma ukareba iburyo ukabona nta nzira umushumba yarampamagaye hari saa sita z'ijoro anyandikira message arambaza ngo Aimable amakuru njyewe mpamya neza yuko ari nk'Imana yari mubonekeye arambaza ngo amakuru ngiye icyo gihe nabaye nk'umwana bashobora kubaza wenda ngwese ngo wagiye kwiga ariko akavuga ikibazo afite ntago namubwiye ngo ni byiza namubwiye ngo mfite ikibazo hari saa tatu joro ndabyibuka arambwira ngo uze kundeba saa tatu ngiye kumureba mubwira ikibazo cyari gihari mu byukuri twe tugeze ahantu twe tumeze nk'aho turi broke tutabasha gukomeza ariko ndashimira namushimira imbere yanyu ko uwo mugozi yarawuciye turakomeza Imana rero izayemuhera umugisha muri gahunda zihari wenda baraza no kongera kumushimira by'umwihariko murakoze cyane tubashimiye kuba mwaje kubana natwe Imana ibahe umugisha munyemere twongere tumushimire cyane Oh,
igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze bana banjye azaduhana kure amarira twariye muri isi hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze bana banjye azaduhana kure amarira twaririye muri isi mbi hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze bana banjye azaduhanagure amarira twaririye muri isi mbi hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze bana banjye azaduhanagure amarira twaririye muri isi mbi turi Imana gutyo hari igihe Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru haleluya ati nimuze bana banjye maze twaririye twaririye turasubiramo kandi hari igihe Umwami Yesu kutujyana iyo mwijuru tini mu haleluya kwariye twese dushimiye gusa kubona Yesu kugusa karutse kujyana kugusaba kuge nanjye mpite gusanga mpira nishimiye gusa kubona Yesu kugusa kuge haleluya kugusaba kuge Imana ishimwe nanjye mpite gusanga gusanganira nishimiye gusa kubona Yesu kugusa we must come on Israheli no it's kidding kugusa kuge nanjye mpite gusanga tuzibagirwa imibabaro yose tuzibera mu munezero mbega ukuntu bizaba ari byiza tuzibanira n'umushunguzi tuzibera mu munezero mbega ukuntu bizaba ari byiza tuzamura ibiganza tuzibagirwa imibabaro yose tuzibera mu munezero mbega ukuntu
Gwina mukiza Gwina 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 mukiza Hallelujah Gwina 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 nakumuye Hano namugaba nafite Hano namugaba nafite Gwina gwina yesu Gwina gwina mukiza Gwina gwina yesu Gwina mukiza Hallelujah Gwina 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 naku Hano namugaba nafite Mani shima mkuri Gwina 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 Mizika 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 Noe mana tukwiri ngie Noe mana tukwize Noe mana tukwize Fatka nye ii Ijuri ni hiwachu Fatka nye Aha Era bahora vishime Bahimbanza Aho tuzamura ibiganza bishoboye Nijuru Nijuri Niwacu Ahabera Ahabera Bahora bishimye Bahimbaza Imana Ubuzi Aho gaho honiho ihiwacu tukomere ibana mashi Amen God bless you Arakoze cyane ishara rongera garuke ariko nanone reka dukomeze kugira ngo dukore n'izindi gahunda ariko mukanya turacyari kumwe kandi tuze gusaba bande bagabanya amajwi kubera kwa masaha uko agenda tugenda tugira abo tubangamira ntiyagire rero ikiza kurogoya rwose tubikore neza kandi bize kudufasha igikorwa cy'Rwanda Gospel Stars Live mbashimira kubwa intambwe nziza bateye yo gutekereza cyane ku buryo bafashamo abahanzi cyangwa se abantu bakora umuziki wa gospel kugira ngo badufashe cyangwa se dufatikanye n'abanyarwanda kureba ko zimwe mu nzozi tuba dufite cyangwa se ibyo twifuza byageraho bigera biciye mu bufasha cyangwa se mu bufatanye ubwo rero ni ikintu cyiza ndabibashimiye cyane umushinga mfite nk'uko bagenzi banjye bajya babivuga nanjye n'umushinga watangiye kuva kera kuva nagera muri no career cyangwa se natangira kubikora harimo imbogamizi nagiye mpura nazo ariko nkajya ntekereza uburyo kizishobora gushoboka nkabona ko nta kundi ari igihe abantu bashyize hamwe bakabikora so rero hari ibintu navuga bigera kuri bitatu nashingiyeho mvuga cyase planning kuba nagira icyo mbikoraho cyase twagira icyo tubikoraho umushinga wanjye witwa Girl Power Initiative ni umushinga wo gufasha abakobwa abana abatoya cyangwa se n'abakuru abamama ariko bagiye bafite impano zigaragara muri sosiyete nk'iz'abagabo ni abantu bakunze kuvuga ati ni imirimo itari y'abakobwa cyangwa se itari y'abadamu urugero ushobora kuba uri talented mu gucuranga piano gitari uri talented mu gufotora uri talented mu mpano zitandukanye ariko zagira icyo zigufasha kuko Imana iba yarabiguhaye kugira bigutunge ariko ugasanga sosiyete kubyumva biragoranye ikintu kirimo cya mbere ni ukumva kugira sosiyete yumve ko icyo kintu gishoboka iyo tuvuze sosiyete ni abantu turi kumwe nabo hari ababyeyi hari imiryango kwiyumvisha yuko iyo talent ufite ishobora kuzagira iki kumarira bikagorana ikindi cya kabiri ni wa undi washoboye kuba yabigaragaza ariko kuko ari umukobwa cyangwa se ari igitsina gore akagira imbogamizi zirimo social abuses
guhura n'imbogamizi zituma yatara iwe izamuka kugira imutunge hakabaho n'igice cya gatatu cyo donc cy'ababyeyi cyangwa se abamama bafite abatware babo batumva yuko icyo kintu gishoboka yuko cyatunga umuryango. So rero umushinga wanjye ni Girl Power Initiative ni ukugaragaza iyo power. Iyi ni intwari yo kwizera mishinga yari afite ndabyibuka neza mu Kristo yajyanye na Byiringiro na Mwizerwa bagera ahantu arapfa ariko hashibukamo undi muntu witwa Byiringiro. Uriya mushinga ashobora kuba umwe muri twebwe, sibyo bambwiye kuvuga ariko niko kwizera gukora kubera kuko yaratangiye ariko ni devoir yadusigiye kugira ngo tubikomerezeho kandi tugere ku ntego z'icyo yaragamije. Kuri uyu mwanya rero nasaba umutware warahari ndetse n'umuryango we batambuka hano imbere, nsabe protocole baze hano imbere, hari ifoto y'urwibutso yateguwe kugira ngo bashyikirize umuryango we kuri uyu munsi. Yakoreye Imana neza kandi tuzakomeza tumwibuke ariko cyane ni ukuzirikana ibyiza yari afitiye Abanyarwanda ndetse n'igihugu ndetse n'itorero rya Kristo. Reka nsabe n'ubundi Emma Brazza dufashe kuyibashyikiriza kuri uyu munsi. Baraza kudufasha bayifungure hanyuma bayibashyikiriza. Ni byiza cyane mukiranutse ntapfa kuko imirimo irakomeje. Twakwegera umuyobozi tugafata ifoto. Tuzamusanga mu bwami kuko twese intego ni ukwakira agakiza hanyuma tukazataha ijuru. Murakoze cyane babyeyi, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane mukiraho ngira ngo Gisele yari umwe muri twe nka Rwanda Gospel Stars Live kandi imirimo ye izahora yibukwa. Iyo turebye tubona Gisele mu by'ukuri akiri muri twe, imirimo ye iravuga, imirimo ye n'uyu munsi wa none iracyavuga. Niyo mpamvu tudashobora kumwibagirwa kuko twagendanye urugendo rurerure, tuba twumva rero ariho muri twe ibikorwa bye tuba tukibyumva tukibikura tukabyumva. Kandi kiriya kintu yavuze cya Girls Power abamwibuka neza, yari yaramaze gushinga itsinda ry'abakobwa n'abantu bicurangira Anointed Band, yari bande igizwe n'igitsina gore gusa kandi instruments zose zirimo. Murumva rero ko imbaraga zo yaramaze kuzerekana. So ntago rero ntago tumubona araho arahari bitumubona nk'utari kumwe natwe kandi rwose imirimo irakora hariya. Twashyizeho vasi ya Zaburi ijana na mirongo ijana na cumi na gatandatu mirongo cumi na gatanu ivuga ngo urupfu rw'abakunzi be, amen, ni urw'igiciro mu maso y'Uwiteka. Haleluya. Gisele ari kumwe natwe, imirimo ye tuba twumva iri kumwe natwe. Muri uyu mwanya rero tumwibuka, turibuka njyewe tuvugana gato mbere yuko abyara kuko yasize umwana w'uruhinja, yaramwe ngo numva numva afite umwenda ngo nimara kubyara ngo uyu munaniro numva afite ngo nzakorera Imana nk'uwiyahura. Sinjya mbyibagirwa. Imana ibahe umugisha. Abantu benshi baramuzi hano, yakoze ibikorwa bitoya mu gihe cye kandi abikora neza kandi byempakitinga ubwami bw'Imana cyane, bituma ndetse
nabo twabwiraga mu mvugo twari dusanzwe tuvuga babyumva kurushaho bigera kuri sphere nini cyane yo kwamamaza ubwami bw'Imana. Reka badufashe gatoya turebe muri bimwe mu magambo akomeye umukozi w'Imana yavuze mu gihe cye, hanyuma tuze gukomeza. Nkunda gutanga ubuhamya bufite gihamya. Hari igihe wicarana n'umuntu ari mu gicuku kandi weho n'ubibone ukajya ubona byibushya ameze neza. Reka mbabwire, mu gicuku data guhonderamo akakuzuza umunezero, ariko kudihira mu mugicu kagira ngo mama Rudomo wagiye kuri regime kandi ari kawunga na dodo urarira, kawunga na dodo wayigira kuri regime uzi kuburara ukabyibura ngo ntibishoboka. Birashoboka, mu gicuki kaguhisekuriramo aho ngaho. Nyiri kuduhamagara arabizi ko bihari byo dukeneye biri kuri, arabisumba. Kukabisumba rero arabigonda, kandi ntago abigondera rimwe, arabizi ko abigondera rimwe wayitucaho, wayitunyerera tukaguheba ukatuyoba kuri za mvugo z'umuyumbi z'umubumbe. Kuyoba uzi cyari cyose, ntago abigondera rimwe. Kuva nakizwa ntago nigeze mbona uwabigonde. Iyo yagonza y'inzu uraza ukabyina hano tukagira ngo wayiguze, kandi ari amezi abiri yishyuye. Ejo menerivare y'abana igateramo, ukongera ugapfukama ukamuhamagara akongera, ntago ndabona uwo yagondeye y'inzu ngo amugondere kawunga, amugondere igitenge. Agonda kimwe kimwe, ariko icyishimisha ni areba icyo ukeneye akaba ari cyo agonda. Hari igihe uyisenga ukagira ngo barayitemye muri jenoside, cyangwa barayirashe, cyangwa yabayiciyeho gato ikaba ikwihoreye. Hari igihe iceceka, ariko icyishimisha nubwo yacecaka iceceka yumvishe. Mama Pasteur atwemerere na watambuke, hanyuma ndaza gusaba Pastor Olivier Ndizeye na Madame baze badufashe bamushyikirize ifoto y'urwibutso, hanyuma dukomeze tuzirikane ibyiza by'abakozi b'Imana batabarutse. Ashime cyane, haleluya. Mbere yuko dushyikiriza Asia ino foto yo kuyifungura, nagira ngo mbanze nshimire itsinda rya Rwanda Gospel Star Lives kubwa kino gikorwa cyiza. Ndabihera mu ijambo ry'Imana mu migani y'ibice 10 umurongo wa 7. Aravuga ngo kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha, kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha, ariko izina ry'umunyabyaha ryo rizabora. Amable na Karasira n'itsinda mukorana, Imana ibaho umugisha. Turasenga Imana kugira ngo uku kuntu kwibuka umukiranutsi biza n'umugisha, n'umugisha urondora ibisigaye bindi bizakorwa nyuma yawe. Yarabyo rishyirwa mukora ibindi bikorwa mwateguye na competition n'isa nabyo, ariko kongeramo ino component yo kwibuka umukiranutsi umugisha bizana uzabakurikirane rwose, uzabakurikirane utume n'ibyapfuye bizuka, utume n'ibyagoramye bigororoka, utumye n'ibitagaragara bigaragara, ndavuga ibyiza, utume muzabona ukuboko kw'Imana ku buryo bwose. Ko ntawe expectingaga bino bintu cyane, ariko mwarahishuriwe. Rero Imana yo mwijire baho umugisha, ino mwanya wo kongera kubaha, kwibuka, kuzirikana inshuti zacu magara zatabarutse ariko ziga imirimo myiza.
imana ibaho umugisha. Murakoze cyane ifoto y'urwibutso kandi gospel izakomeza kuzirikana imirimo ya Pastor Theogene Niyonshuti kandi kumuzirikana no gukora ibikorwa yara Imana arimo hagurukije gukora kugira ngo bigende neza. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Murakoze. Hanyuma mu rwego rwo kuba icyubahiro muranyemerera twese duhaguruke abakozi b'Imana tubibuke mu munota umwe hanyuma dukomeze gahunda yacu. Reka nsabe Pastor Jackson atwemerere aze abashyikirize iyi certificat Rwanda Gospel Stars Life yabateguriye kuri uyu munsi. Amashi menshi cyane tubashimire kandi tubaha ikaze no muri season ya kabiri kugira ngo mwebwe nk'abavugizi ba mbere muzakomeze muze kugira ngo twubake ubwami bw'Imana. Murakoze cyane. Dusabe Ndayizigi Emmanuel azadufashe kuyitanga n'umufatanyabikorwa w'iki gikorwa twemereraze twabivuze ariko nubundi Gisele arahari mu mitima yacu ibikorwa bye birahari n'umuryango urahari rero kandi ibyo byose byabikoze Gisele Precious uyu numuhanzi kazuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana amazina yasanzwe ni Gisele Nsabimana uyu kandi asengera mu itorero rya Spirit. Murakoze cyane kandi muracyakomeje iryo ni ishimwe yakubashimiye kana mwarakoze gutegereza mwarakoze kutabijyana ahandi mukihangana kandi ni imbuto y'abakristo barisobanuye cyane munyemerere twakire kolom n'amashi menshi cyane atwemerera atambuke n'ubundi turaza gusaba Pastor Jackson Mugisha aze adufashe aramushyikiriza certificate yo kumushimira hanyuma. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha mwaritanze. Ibirimo aha ngaha ntabwo bifite agaciro kibyo mukora ariko ni ikimenyetso cyo kuzirikana Imana yabahamagaye n'umwanya mutanga kugira ngo birusheho kubafasha. Mwarakoze cyane. Muri envelope nuza gufungura ibirimo n'ibyawe nta kibazo kandi biragushimisha. Munyemerere tubashimire cyane. Mwarakoze cyane kandi tubategereje ibirenze ibyo mwakoze kuko ubwami bw'Imana ni bugari. Ibyo mwakoze ntabwo bihwanye n'ibirimo aho ariko no kugira ngo tuzirikane kwitanga kwanyu. Abaye seritifika yo kubashimira hanyuma baze no kubaha niyo envelope ni yanyu. Kandi turasaba ko iyo envelope iyo logo n'ibindi byose bigaragaza Rwanda Gospel Stars Live twemerere rwose bigaragare
mu buryo bwo gushyigikira ubwami bw'Imana. Mwarakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ubushize hari indirimbo yasohoye najya kubwira abantu ngo nongeye kumva kandi muzega wagahira yavuga cyane yasohotse vuba angana sinzi kuririmba ariko nkurikira indirimbo kenshi. Mwarakoze cyane, turabashimiye. God bless you. Hanyuma reka nsabe Bishop Fidel atwemerere aze amushyikirize seritifika ndetse na envelope. Atange icyacumi, aba bantu bose basiga icyacumi ku bashumba. Iyo ni seritifika, mwarakoze cyane Yalin. N'iyo envelope ndabona ibyo byose birimo birashimishije kandi murakoze cyane. You love me. Arankunda, anyitayeho. Ariko ni na siriyo kiraca ibintu hano hanze. Rero buri ndirimbo yose yabona award cyangwa yabona igihembo kirenze. Ariko kubwo guca bugufi no kwemera gufatanya n'abandi, mwarakoze cyane kwitabira iki gikorwa. Reka nsabe Aristide ndetse na Imab baze badufashe bamushyikirize ibi bihembo, seritifika gusa, harimo n'igikombe, harimo na envelope. Kubera ko niko biri, abagomba gushimirwa kandi tugomba kubikora, tukabikora abantu bakiriho, tukabereka urukundo, tukabereka ko bakora. Iyo ni seritifika. Mwarakoze cyane, mwarakoze, turabashimiye rwose byimazeyo. Icyo ni igikombe cya Rwanda Gospel Stars. Iyo ni brand ikomeye yo mu bwami, kandi birashoboka ko mu bwami bw'Imana abantu bari bazi ko dukora ibintu biri hasi bidafite kalite. Ariko aba baramyi mwongere mubashimire cyane. Iyo ugiye mu maofisi yose menshi tujyamo usanga gospel iyo yafashe umujyi. Nuko dukora ibintu byiza kandi bisa neza. Turaza gushaka umukashi yayabare, ariko ntacyo bitwaye, turayizeye rwose. Icyo Rwanda Gospel Star yatugenera cyose turashima. Murakoze cyane, ifoto y'urwibutso, hanyuma dukomeze. Murakoze cyane, munyemerere duhuze ibiganza.